Wagiye hera ntariko shaka papa, umaze iminsi nkurikira. Buretse nanjye ndakwereka, buretse muri ibintu byo kwigira kugenda. Mwiriwe neza. None uri mu rugo se? Reka nze nkuru akarushaho kubwiraho gatoya k'ibanga. Reba uburyo wasohoka mu gipangu tuvane gatoya. Sawa. Si buriya ndamusangara ko umugabo we amaze iminsi ari i Dubayi, nubwo amaze amezi 3 ataza mu rugo, kandi avuga ko atazagaruka. Mpamvu ko ubundi ingaragu twe nifite umugore, abana bamaze gukura. Hano umugore nawe umugabo yaramutaye, ntabwo azagaruka. Amakuru mfite ni uko hese Dubayi atazagaruka. Nta mpamvu, reka twisungane rero kugira ngo undi mugore ukiri muto anazana uriya tukabana, kandi byashoboka. Sara, reka ngereyo. Bagiye he? Bagiye he? Aho papa anyuze mwakabyara kandi muri uyu muhanda hano niho ntaretse. Halo? None se mama ke, ko nigeze kuri cya gipangu cyawe nkabona hakinze, waba warimutse ntabwo ukihaba? Yego, narimutse. Hari ahari kuri kaburimbo, imodoka zinsakuriza, umwana wanjye mbona bazamugonga kubagana cyane. None ubu narimutse nyine, nigeze ahantu hatuje ku muhanda w'itaka, ntacyo hatwaye nyine, urebye haratuje, ni mu mahoro. Erega buriya tuba tunakumburanye nawe se, ariko ugiye ko twanarira, ariko ntabwo ujya ubyibuka wowe ubwawe. Nta kibazo nyine, naringiye pe, naringiye maze no gusohoka mu gipangu, maze urenze ku gipangu cy'urugi rw'icyatsi, urukurikiye Ku gipangu cy'ubururu? Yego, gifite urugi rw'ubururu, niho mu rugo. Ndakumva cyane, kaze mpagire ndebe. Ashasiga ariko ukuntu numva buriya ndakumva. Ega nawe buriya umugabo aragukunda, ariko njye burya nagutetesha. Reka Nubwo naringiye, wowe nta kibazo, ngaho fatiraho uze dutandikane. Okay. Nta kibazo nyine, ngwino tugende. Noneho kaze mpagere, numva atenda kure cyane y'aho wimukiye ariko. Sawa, reka nze mpagere. Sawa. Mama Fora ninde? Iwe. Fora. Papa Simbi. Ah, mama Keza. Cha. Ese ugenda gute? Yewe. Ntabiberwa mu mwijima. Meze Uri ahihose, meze neza. Ni hafi cyane. Ese uvuye hariya ujya ntanga utuye? Oya, ahubwo wowe Ugenda nuko urimo. uzi kwihuta. Kwihuta na nakari na kera nakara ariko. Ni ibyawe. Meze se? Neza. Meze neza. Nta neza cya gisore na kera. Yego pe. Ese umeze ute? Meze neza. Ni ukuri twe twahuye mbona umeze neza. None ubu Ubu noneho byarushijeho. Ibintu ni utamu. Ibintu ni uburyohe we. Mama yarigera. None nawe ageretseho nanjye. Ujya muri uriya mugore ngo ni. Meze bite se? Neza pe. None se ukuntu kuri kose urakeneye? Yego se. Kuri kose. Nkenewe se muhe? Oya, nk'umuntu twabirukanye, ureba uko ubushize twarahuye. Yego. Kandi urabona ko Adamu yaragiye muri iyi minsi meze nk'ingaragu muri rusange. Gusa ushatse kuvuga iki? Kitumva n'iki se? Yego mani. Aseka nkubaze, iyi mbeba iheruka kurigata ku rugimbu ryari? Inye ntabwo se wazajya kakunyinira comedy we. Iyi mbeba iheruka kurigata ku rugimbu ryari? Wiki imbeba Eh. n'urugimbu? Eh, fata ibintu tubihuza wumve. Urugimbu se ruva ku ki? Urugimbu ruva ku ki? Ruva Eh. ku mavuta. None se kuvuga ni ugutaruka, papa Keza se afite gahunda kuzaga kuburiya? Ko mbona imyaka ibaye iyo 2. Gahunda arayifite kubera yuko nuko akazi kaba kamubanye kenshi. Si. Clementine, wowe bite? Yesu. Mana yanjye. Iminsi myinshi. Bahagarara hano ariko. Wabaga he se? Bagahe? Kuri ino urakuzi. Niwo wabuze ahubwo ntabwo ubizi. Ntayo ntabwo uzi ibintu mbonye muri uyu muhanda. Ni ibiki se? Ndi kubona uri kureba. Chéri wawe se ari kuguca inyuma? Chéri wanjye, ibyo biroroshye sha, byihorere. Ari chéri wanjye byibura nakihangana. Nanjye ngo ni chéri wawe. Ntabwo ari we. Enda hano nawe mwereke. Reka nkubwire make, burya hari ibintu utazi. Ese namaze imyaka 2 uba hariya Amisimbi agiye kumara umwaka hafi n'igice agiye. Eh. Ibyo bintu urabihuza ukabyumva wowe? Ariko rero buriya hanze hashobora kuba hari imikorere kurusha inaha ngaha, akaba ari akazi kabaryohanye. None se ntabwo ubona inyungu z'uko ari mu kazi? Ariko reka nkubaze, wavuye iwanyu utarya? Nararyaga. Ukarya ukaryama? Nararyaga. Ubona aryamaga neza, nta stress, kandi ubona aryamaga nta kuvuga ngo abana ibikeneye. Hari icyo wari ushaka wabuze. Nase ushatse kuvuga ko ubwo ntaryama? Uraryama ariko ntabwo usinzira neza. Ndasinzira kubera ko chéri wanjye mba namuvugishije, mba ndi tuba turi kuvugana, hora online turavugana nta kibazo. Mba nkubwiye, Eh. burya ntabwo ubizi rero, buriya ibyishimo by'umugore n'umugabo ntabyo aruzi. Nase kandi ari ibyishimo byanjye ntituvugana? No. Turavugana nta Hari kibazo mba ikibura. mfite. Ikibura ni njyewe ubu ngubu. Ni wowe? Njyewe. Mu buhe buryo? Ngwino sure. Uri gusubira kunyereka ibi. Rusi si papa. Papa wawe? Eh. Hakusura kuko ni papa wawe. Kandi wowe none se uzi ko Ntabwo ari? nabyemera. Wowe ahubwo ntabwo ubizi va mu nzu. Sura papa ni wowe. Uriya papa wawe se? Shari njyewe uri kunyereka, urabona uri kunyereka ubusa ibintu ndi kwibonera. None se sha ngiye nigire mani, nigire Kimironko. Yego ye. Ngiye gukura ibiga Sha, gusa shajya amara gusohoka nanjye nsohoka. Reka da. Umva noneho, umva waratse, reka sinavuga. Ntakase erega ngomba gusirimuka se niyo wahora uri Nihera umuturage. amahoro, mama. Umva ndagiye ubu ngubu, uzi amafaranga ndaza nzanye? Ugiye he? Uzi amatelefone ubu ndaza mfite? Urazana kangahe se? Amake ndi guteganya kuko mfite randevu y'ibigabo 3. Yego, Kigali na Rwamagana. Uzi ukuntu bampamagaye? Ibigabo bingahe? Waba uri no kunyereza, uri kuntinza mabujumba ntorotse icyana cye mba ngisize. Nanjye basaza banyuze ahantu nabasize se yazaneye iseseme. Yego ko noneho ndumiwe n'ibibera i Kigali muri uyu She nyine ubu nyine ndagiye pe. Ariko warasaze usize umwana w'abandi ngo uragiye ugiye gukora ibigabo. Abandi si ibyo ni ibiki? Ejo bundi nari ndi kumuriraho ngo mbabarira ngo ubu ngubu. Wari wakoze iki se kandi? Nyine yaramfatiye nyine mu gakosa nyine, nawe urabizi bya bindi byanjye. Ubwo ari wowe ubwo watangiye gukora ibigabo wasanga Nari ndi yarabisanganye kumwe n'umuhungu. n'ikijama ariko shaho ni fake shaho, icyo kijama ntabwo wabyumva. Kandi njyewe abasore ba ntakigenda ubwo nta muntu ukimvugisha kubera urwego nsigaye ndiho. Cyakoze amana sinanakubeshya, ndabona waratse Kigali mbura kuryohanye. Sha Kigali ni nziza. Uzi amafaranga ngomba gukuramo amafaranga ku buryo nzubaka iwacu mu cyaro bakumirwa, ninjye mu cyaro uzaba uhatuye. Yego Kigali. Nkubwire, buriya uri umugabo wawe aragukunda sibyo? Arankunda. Ariko njyewe zagutetesha. Ni ukuri. Oya rwose, oya rwose, Oya, umva nkubwire. mbabarira utazantura mu mutego wa Oya, mugabo. umva nta Oya. mutego. Umva nkubwire, umwaka n'igice ushize ni munini nari Baca mfashe umugani ibyo rega bintu. Kimwe ko burya avuga ngo ukiranye umushaka asanga umweko woroshye. Se, njyewe ibyo bintu by'imigani nta nubwo mba mbyumva. Ntabwo uba ubyumva, ni mu gihe nabwiye ngo uri twakundanye kuva kera tukiri bato. Ndabizi. Twariranywe, twatubonye utwondo. Ariko ntabwo ari ngombwa kubinyibutsa cyane kuko ibyo ndabizi. Nuko rero niba uyu munsi wa none rero uri wenyine hano jyenyine, kubera iki uyu munsi tutakisunga? Nzi ushatse uvuga ko ndi jyenyine kandi mba ndi kumwe na Keza. Uri ke none nyine ndi kumwe na Simbi, ariko Simbi amaze kuba afitiye arategura inshingano ze ejo hazaza. None uyu munsi rero nk'umuntu w'umugabo, umugabo akeneye umugore nk'uko umugore akeneye umugabo. Mbabara nkoraho uburaya. Ubwo ni uburaya, mbabarira, sinshaka kubyumva. Akumama ke, ibuka ko twakundanye, ujye ubizirikana. Aya, Wowe buretse, ubwo ni uburaya ushaka umva nkubwire, kunshyiraho. chéri wanjye, umva Ntabwo nkubwire. nari nzi ko nawe Umva nkubwire. wabaye nk'ab'iki gihe. Ntabwo ari Mbabarira. ab'iki gihe. Ubwo se uri kumva ari None se reka nkubwire, umugabo ntabwo ari ufite kugaruka umugabo wawe ntayo. Tuvugana buri munsi, ubu ushaka kunsenyera, nawe ubaye nk'ab'iki Ntabwo gihe. nagusenyera, ntabwo nagusenyera. None se uri kumwe gute ngo ntabwo Ndagusenyera, azagaruka muravugana? Ahubwo ndakwinginze, fasha tujye twikundanira sha. Oya. Ni ukuri kose, ni ukuri Uyu ibitekerezo. utangira kuvuga nabi umugabo oya. wanjye yambyariye Keza wanjye, ndamukunda, umwana wanjye, ngo ntabwo azagaruka. None se ubu Nta nubwo nanaryama tutavuganye, warangiza none utangiye kunyangisha umugabo wawe. Kuvugana ni kimwe, kuvugana ni kimwe, abantu bose baravugana rega. Mbese abantu bose bavuga ngo vugana n'Imana. Buretse Buretse nkubwire. gake, buretse bankubwire, hari abavuga ngo bavugana n'Imana, iyo Mana bo bayibonye cyangwa muvugana umuyaga gusa biri aho ngaho, aho mwajya munatekereza. Uretse gato nkubwire. Wa mujye munatekereza. Umugabo wanjye ahari ari kuntegurira ejo heza hanjye kuko anyoherereza amafaranga, business zirakorwa, ziragenda neza. Oh, None se yasha. gute yaba ari kuntegura ejo heza kandi waretse ngo ntabwo azagaruka? Reka ngwene Oya, nawe umva, reka ngwene uzagire ndabizi abagore ntabwo ibyo Oya, ndabizi. babinteretesha. Oya, Oya, abagore ndabizi ntabwo mukunda. byamfata. Abagore bakunda keya. Ntabwo Ubanza mana. wumve gatoya, abagore mukunda keya, abagore natwe tugakunda kurwanira igihugu. Abagore dukunda icyubahiro. No. Abagore mugakunda keya, nawe mpamvu bakwiye guha rero. Ariko noneho ubu ndumiwe, ubu noneho warakwiye. Ubu se wumijwe n'iki? Numijwe n'ukuntu usigaye Wenda kugira ngo uve mu ukora ishuri, uve mu ishuri ukigira uwadanje ngo ntuhava mu ishuri, kuki se utariva? Ntera amahoro. Uzi amafaranga ubu ndaza mfite ubu, kandi wasanga nta n'igiceri cy'icumi mfite mu mufuka. N'akantu. Nta na telefone noneho ugira, ibaze nkawe uzi telefone nsigaye mfite. Oya, nyihera amahoro rero, nibyo papa arimo, nawe uri kuza nawe ubwo Ako nyereka ndebe se. Gabanya wa muntu. Reka noneho nkumve da, wumva iki? Yesu we, mu izina rya Yesu. Ubonye iki se kandi ubu? Mabuja wawe? Yego. Cyore ko nawe uri umusazi, mabuja wese ni uwuhe muri bariya? Yesu we, ni mabuja we kandi nigende. Mpa amahoro muko, ngenda kubwiye ngo ujye umpa amahoro. Ndabigenza. Igisozi na mabuja wawe bihuriye he? Nimba ari igisozi, nimba ari na Kimironko. Kimironko. Ariko rero ntabwo nagenda gutya. Asigaye aca umugabo w'inyuma, yabonye umugabo amaze kunyera asigaye amuca inyuma. Noneho ajya kubwira papa wanjye aca inyuma shobuja. None se bariya bose bari Umpa mu biki? amahoro. Bari mu biki? Bari mu biki se? Urabibaza njyewe? Bari mu biki bose? Urabona se badahagaze hariya? Mabuja ukuntu ejo bundi yarambwiye, burasa ngiye kumugutukira nubwo ayo mabuja sinda. Reka da, reka da. Ntabwo nabyitaho. Papa Kuko sureba. anyirukanye se ko ntabura aho njya? Urumva? Itonde, ababyeyi basigaye bavuga ngo ntitukabazamure. Wowe urumva se bitakubabaje? None bitambabaje, mba navuye mu rugo w'umuhanda wose ngo ndi kubagenda inyuma? Muri se wari ugiye? Nari ngiye se nyine ko papa yasohotse ancungacunga, nanjye ngahita mukurikira. Mbese ubu uheruka kubona keya ryari? Ushatse kuvuga ko arizo nabuze se? Ese keya baheruka kwibona? Njye mbona unatukana ariko. Ntabwo nagutuka, ndagasumba uko ndeshya Oya, uko ntabwo uba ushatse nagutuka. gutuka umugabo wanjye kandi Umva umugabo wanjye nkubwire. nta kintu na kimwe No. yanyimye. None se Ndagasumba keya uko ndeshya. zirenze ko mbona buri kimwe nshaka? Keya bimwe. Ndarya, Keya ntabwo ziba nkaryama, nyinshi. nkambara. Keya imwe. Telefone dore yanyoherereje telefone cyane iyi ngiyi niyo Telefone? mperukana mfite. Ese telefone yagufasha iki? Yego mara yanjye. Telefone yagufasha Impa umunezero kuko ituma mvugana n'umugabo wanjye buri munsi. Erega jya umenya ko buriya abantu babiri babasha guhura bakibasha kugenda neza. Oya Ariko mugabo. mva nkubwire. Oya rwose. Bose mfashe twongere twikundanire kandi ndabigusabye. Yewe, Erega uzaba inshuti y'urugo, ibyo ndabyemeye, ariko nta bindi birenze kuri ibyo ngibyo. Ariko jya umenya yuko ufata umugabo wese nk'uwawe. Umugabo wese nk'uwawe, ubwo naba ngiye kumukunda kandi umutima uba umwe. Umutima uba umwe. Niyo mpamvu mba nawuhaye Menya umuntu. ko yaje nyuma yanjye twanenga aho yaciye ntacityi. Are. Ako ntabwo rukaza. Ibyo ni iby'ubwana, twari mu bwana, none rero ubu twarakuze. Ubu tumaze Tumaze gukura. gukura twarasobanukiwe. Niyo mpamvu rero tumaze gukura rero. Aka kantu ko Oya, ntago. Okay, nyine wowe uzaze tujye dusuhuzanya, nta kibazo, unsure nanjye ngusure niba ngombwa, ariko nta kibazo. Reka, oya, reka nkubwire, reka nawe Oya sha, tetiye nk'abakunda. Oya, wifata gutyo. Nakuri kose. Wifata gutyo. Fata tugende sha. Oya. Wigiye. Ye nk'abakunda rwose. Nta kibazo. Ugashyira ntacyo bitwaye. Abaye. Ese ubu nkikeya nk'ingiyi uheruka ryari? Ntazo mperuka. Ese ubu dukunda ntacyo bitwaye. Umugabanya ntacyo nyuma wa mugabo, mbabarira wishaka kubinyinjizamo none. Rega nanjye ntacyo nakwima. Kubera ukuntu ntabwo nabwiye ntabwo kure kugenda nagutetesha. Ariko muri kubana ngenda umwana muto wabwira gutyo. Ese numva atari byo. Oya, reka ibiganiro tubihindure, nimba tutabihindure reka nigendere nawe ugende ukwawe. Naje ngushaka kandi nawe n'amaso umva nkubwira umva sha mbwiye mu make. Ase ubwo kuragiye. Oya, mbabarira ndikumva ibyo. Basi umva nkubwire. Umva nkubwire akantu kamwe ka nyuma. Umva nkubwire akantu gato ka nyuma. Umva sha. Ako se garuka wumve. Garuka ariko wumve, ako nuko ubitekereza, garuka wumve ari nkawe. We reba abantu maze imyaka n'imyaka. Reka nkubwire rero, ngiye kujyayo ngewe. Umva reka nkubwire rero Clementine. Mukarukundo rero noneho ngo Mukarukundo. Rero Mukarukundo byavuyemo gukura. Ariko se tugende byo gukura ni ibiki? Ahubwo uru no kumva tugende mani. We ntabwo tubanze tugende tubaraburize. Gusa ni papa wawe. None se ataba papa. Uvuga ko naba wafushyira n'umugabo wawe, njye narakubonye mbona hano isheri wawe. Kandi usha urinjajwa. Nawe usigaye ukura. Nuko hari ikintu uba uri kumpa. Akoze ubundi buriya ari wowe ukura, ubundi wakura umuntu nk'uriya. None umutegerejeho iki? Wahangayitse umutima wenda kuguturika. Ese wowe yakomeje umutegerejeho iki? Kuki utari kugenda ngo wegere asobuje nawe umuguyaguye nyine ngo uguraguza ibindi bitabo? Ntabujije ubundi uzi ukuntu yabwiye ngo ndakanuye ngo uzi ukuntu ejo bundi yantutse akansomera. Asanganye n'agahungu. Aho kuva ko tubira gusangana n'umuhungu, numbi ni agahungu. Oya nyine ni agahungu nyine, ariko ni keza mani. Ntabwo urabizi ntabwo nyine leta n'abantu ba fake. None se tujyeyo se? Njye numvaga najyana n'igitahura. Igiti se hano ntabwo ari ahantu wajya murakoresha iki? Murakoresha iki? Oya mwana ijyana n'igiti mwana. Mwari uri kujya dushaka sheri wawe kuko sheri ntabwo ari sheri wanjye ni papa. Reka nkwereke mama yarigendera na papa none aratunaniye atangiye kwigira muri wimbeshya rwose wimbeshya ndakuzi. Ari sha muti waje muri ugasanga ni papa. Uriya ni papa wawe. Rero ko atari ukwishyurira ibiryo byo ku ishuri. Cyane rwose ni ukwishyura. Abyumvute rwose make. Nta kibazo rwose, tuzagenda tuganire, hari ibirenze nyuma y'ibyo. Twakomeye tukaganira tukicara. Ntabwo tubuza n'urugwiro reka. Aya ni ukuri nta kibazo, ntacyo bitwaye. Wenda ndakeka ntavuga ngo ntiruko kwigata ku rugimbi. Urugimbi kurya ku mavuta. Ndabeshya se? Ahubwo ntukazajya untera isoni nawe, ujye wiyakabanga nk'umuntu mukuru. Twaderukana kera, tugomba kujya tukibutsa twibutsa mu bihe byahise. Wongeye kunsigira umwana? Isimbi biki? Uyu ni wongeye kunsigira umwana? Nawe koko umuntu w'umubyeyi ungana w'umubyeyi uri umubyeyi. Umva simbi nkubwire umukobwa wawe. Mbese reka nkubwire. Usigaye uca inyuma umugabo Reka nkubwire. Genda kwirukana. Udusanze. Urimo kubona ari byo. Umwana wanjye umusigiye. Umva nkubwire. Umufasha turi gukora iki? Ndabyanze. Nahereye kare ndi kubacunga, ndahamagara umugabo wawe. Umva nkubwire. Hoya reka nkubwire mabuja. Nutama amafaranga ukama nutama 50,000. Ndahamagara umugabo wawe. Nawe wa mugore we uza kumenyera papa. Umva oya ndekura nkwereke ikiko inama zambara. Yego ye. Niko se nkubazera. Yewe. Nawe se. Ese habaye iki mukobwa? Habaye iki? Mu nzira ne. Uri umuhezi. Va mu nzira. Ni uko yambazaga amakuru ya mama wawe, ni ukuri kose. Ngo iki? Yambazaga amakuru ya mama wawe, yambwiye ko kese yarwaye. Akubaza amakuru ya mama se ntabwo azi mu rugo. Ni uko n'inzu yarasambutse, uzajya kureba. Umugabo wawe ndabimubwiye, ngiye Inzu ye? N'inzu yarasambutse. Ererere, urabeshya, ndetse ntabwo hari ariwe, ntabwo nahanyuze. Ikimenyimenyi afite igitanda cyafunguye. Yarambwiye ngo njye ngo Ariko mana, ibi ni ibibazo mwana, afite igitanda cyafungutse. Na Iryo se supanete. Supanete. Yambwiye ko yamusoze kumumanikira, ni ukuri kose. Ariko noneho Papuriyano umenye Ni ukuri yasi ntabwo ari Ni ukuri gusa. ntabwo nakubeshya pe. Yewe Kandi we. urabizi umukobwa wanjye. Niko se madanga ngo igitanda Ni ukuri cyarafungutse. pe, igitanda cyarafungutse na supanete yaramanutse, ajya kujya kumumanikira. Supanete ngo irafungutse re, ariko Ese reka Ndakumva. Ubundi aho ubera nimba uri umugabo, nimba uri n'icyo, aho ubera fake, uzi yuko uyu nguyu ari umugore w'umugabo, urabizi Mbese neza. ntabwo uzi ko uyu ari umugabo Ese w'umugore? urabizi? Apfa we, gabanya umunwa nawe Njye ndi witanga. umugabo w'umugore rero. None se uri mu biki? Njye si umugore. Wagiye wiyubaha ukihesha agaciro. None se wabuze abafundi? Yabuze abafundi uriya mugore. None se ni uko abizi ko nanjye ndi umutekinisiye? Oya, ibyo ntabwo. Yambazaga. Ngo uzajya kumufungira supanete, ejo azakubwira ngo ujye kumanikira n'amata, ejo azakubwira ngo buri burashashe ngwino uryame. Ibyo se ni ibiki se ababibwira? Ariko banza wumve. Oya. Fata umwana. Ibyo ni ukongera no kunkoraho. Mbese ni umwana wanjye. Ngo ni papara, dore noneho ba papa bo bageze. Oya, n'umugabo wawe uramufasha, umufatiye mu makosa. Ahubwo reka nkubwire. Ntabwo ari mu ikosa. Urumva, uhita umukatira Aba ushaka afite umugabo umubwire nibwo ngo mujya mwabana. umuhe. Mushaka. Oya, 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 ntabwo tubyemera ibyo bintu wigize. Oya, uburyo bwawe biki, uriya mugore ndamutwikisha amavuta. None mama we kadahari. Yo mama dahari se uramusimbuza? We noneho rero sinkubwira. Sawa, nawe ndamubwira noneho azishakira abana. Azamushake undi, azashake undi. Sawa, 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 gipapa. Reka nigende, reka nigende.